wagiye muri uyu mwe witangaza makuru ayo 30 uvuga yo kubwa kayibanda ariyo n'ubajibagihembwa kuko muzakomeza uvuge rero kuki bashobora kuguma ku mushahara wo kubwa kayibanda kandi badahembwa na kayibanda aho sanse rero buryo bahereye ku 300 nk'abandi bakozi b'uturere buryo benshi bahera ku 300 n'ikora nta kintu byabitwaye kandi nta nubwo yakuga ngo kugengwa imari ari kihungabana Eka nshuti bakunzi rero tubaha ikaze mu kiganiro cyacu ku karubanda by'umwihariko abakunzi ba mama urwagasabo TV bakomeje kubana natwe kandi turabashimira uburyo mukomeje gutanga ibitekerezo mu buryo butandukanye gusa natunguwe no kubona hari abantu bakoresha imvugo zo gutukana gusebya abandi bantu mu gihe cy'umuntu yavuze utakemera nemera kuko yakuye kumuha igitekerezo kandi gikwiye kumva uti byuvuze sibyo kubera impamvu iyi niyi ibi byuvuze nibyo kubera impamvu iyi niyi iyo uri mutuka umuntu mu byukuri bigaragara ko hari imyitwarire bitari kwiye kuranga abakunzi b'ikinyamakuru mu rwagasabo umwe ntimwumva ijambo mama ko ari ububyeyi ari umubyeyi ari umubyeyi nyine waramutse bagaramutse ariko mbere ya byose bagabo umunyerondo ufite ariko no kandi umunyerondo ndese mwite generale dufite bagabo dufite joni bagabo generale ariko nanye mfite aho nakubwiye mbere generale nyine nibyo navugaga umunyerondo rega namu banyerondo haba muyoboye abandi twagiye hano hari abantu bafite ubutumwa bwa Scovia baramwe nzabo kugezeho ati muraho neza ama rwagasabo barabazikiza uye baragushimira barabavugiye ku byamwarimo eh bamwarimo eh bamwarimo nubundi turagaruka ngo muraho ngo nokuri ngo nakurikije ibiganiro byanyu bivuga kuri mwarimo mwarakoze abana bagatse ibibazo rero gasibo iracyari ya mbere kugeza ubu iri kwisonga kandi umuturage kwisonga barakoze reka tubashimire ko bashima ari kuba nangire nibyo navugaga iyo ndebye muri comment nkabona umuntu yatukanye uburere n'ubupfura ntabwo bibabyiza ndimo ndashaka ngo mu rwagasabo tuba abantu b'imfura jyewe nemera ko twese ikintu jyewe icyo nemera ntabwo bategetswe kugira uwo bahuza nawe kugitekereza ariko ntuzo basaza niba ibintu bagaba bavuga mutabyemera mujye mumubwira impamvu mutabyemera umuhe nibisobanuro by'ukuntu akwiye kuba nawe yemera Reka bagabo yumva nabi ariko twagerageza tukamwumvisha. Turagusanga nawe umva nabi kubera ko rero wemeza ibitari byo tukakumvisha. Uyu munsi rero tugiye gusubira ku kijyanye n'ubusumbane mu mushahara. Ngira ngo minisitiri w'intebe mu minsi yashize yigeze avuga ku kijyanye n'umushahara avuga ko hari itegeko ririmo gutunganywa rivugurura ifatizo ry'umushahara. Umushahara ufatizo? Eh. Kwibaza ngo ngira ngo ubu ngubu umushahara fatizo baheraga ku 30,000 mu by'ukuri kumva ngo hari umuntu uhembwa 30,000 akorera mu kigo kimwe n'umuntu uhembwa 4,000,000 ariko ntabwo akora ibintu bimwe sco ibyo ndabyemera ariko abo bantu baba mu kigo kimwe n'impamo ya mungu nahoze mbabwira ngo abantu bagiye n'umushahara wa mwarimu bazawumva mu makuru ariko uyu muntu ugena umushahara w'30,000 ukawuha umuntu uri mu kigo undi umuyoboye ukamuha 4,000,000 abangaba na Petero ntibazabonana ariko ntabwo bakora ibintu bimwe oya niyo baba badakora ibintu ariko kamubaze niba 4,000,000 uziko zirangira hari andi ugikeneye uri muri bazo umuntu wa ibintu izo 4,000,000 uvuga uzi ibintu babikubiyemo ariko bikubiyemo iki se harahungaburira hari ubugira batuye mu gihugu bahungaburira bariyo bareba kuri he fite ubuhamya bw'umuyobozi urumva gutanga butanga nereka mutanga wowe uravuga gutyo sa abayobozi ruho fite ubuhamya bw'umuyobozi urumva umuntu yarampamagaye muri banki na umugisho cyane kwa muri banki rambere urumva zira nyitugo n'umuntu ukora rambere si umuntu ngo abandi yee ari abandi rega ariko ribu nakazi kandi na niye cyangwa oya nabana ko muratanira ose abantu muzi yake ishyiraho abantu banki rambere ni yemewe ariko ayo mwabikoramo kandi komenyana nawe ni bisanzwe none guhishira icyaha mwabantu muzi gukora icyaha umva we komeza utwizirira inkuru ya rambere na n'umuyobozi umva nyine reka mubwiye ibyo niyo mubwiye urumva arangije arambata ariko baga atari umuyobozi kandi arakomeye ataramiye munimuhe amafaranga azasubiza ngo yungukire angana urangwa za nimukira nangahe yambwiye amati yambwije ko arambwira ko afite imyenda muri banki ntabwo bakwemera kongera kumuguriza urumva nshatse kukubwira iki ati arambwira ati cyangwa yashaka kugira ngo amfatishe amati rero ibyo ntabwo mbizi ngo mfite ukuntu muri buze kuza kubivuga nawe ko ari nyinshi nyinshi ntabwo mba nabizi ariko icyo nshatse kukubwira tubari abayobozi tubatekereza ko baba bafite amafaranga ariko agahinda baba bafite amabi baba bafite sikovi
uziko akano wa 30 uvuga none katwemere abayobozi bafite agahinda barimo bararira sibyo nuko abahembwa 30 Gitifu akagaruhembwa bya 1000 nanze kuvuga 30 abahamiriza abahaye moto akashaboze uzimurare bariho bariho bari kuri bajaji zimeze neza ariko amakuru ufite ngo muri weekend bazanje batwara abagenzi Ariko amakuru ufite agomba mu cyaro urimo uravuga ngo ukorera zajya akora ubumata urimo uravuga ngo deje w'ikigo sibyo arimo ararira kuko amafaranga yabaye make nuko gitifu akagari uhembwa 100,000 nanze kuvuga kuko nibigera kwijana oya biterwa nakarere nabwo uhembwa kimwe nyine bitegwa na karere wanyarugenge uzi ko ushaka gusanga mu gitifu akagari ka nyabo muri nyarugenge urumva amafaranga ahembwa ari nka gitifu umurenge wenda wahanura runaka Ntabwo urabizi ntabwo bahembwa kimwe bitewe n'uturere bageti zinjiza bagiye tuvuga bagiye gusumushara umwe wose w'igihugu bagenderaho nk'abakozi ariko harandi yiyongeraho aya yihugiye ntabwo bahuje kubera bije z'uturere mbwira amakuru ufite uwahembwe menshi Gitifu w'akagari uwahembwe menshi gute nyine uwo bahaye menshi uze yari abageze muri za 200 bayafata muri Kigali abana mu ntara mu turere ntabwo mbizi mu turere abazi bari muri za 120 gutyo nta 120 iki 120 bibikira Mariya uzi kuhembwa nk'120,000 iyi nama yateranye y'iyo ntara aba yicaye imbere hariya yabyimbye yumva yaragezeyo bari mu 20,000 byari cyane abiheruka cyane baba we ngiye hano mfite ubutumwa bw'umunyamabanga nshingwabikorwa nandikiye ndamubaza nti harya ba Gitifu butugari bahembwa ngahe kandi aba mu mujyi rwagati w'intara runaka arambwira ati 90,000 Acha kanabonye ntazaho bahembera. Arimo nanu kugira ngo gasanga atari byo SCOVIA narabikubwiye. Umuntu ashobora kuririmbira ukagira ngo ni mukuru wanjye wamugera ugasanga na kwa. Ariko tubwira uwo twagezeho tugasanga atari we. Uwo twagezeho tugasanga atari we. Atari we? Eh. Abeshye. Uyu mese utubwira. Umushahara wo nta kinyoma kiriho. Niyo byo ngo atekere ko nyahemberwa no kubikubwira gutyo. Nta gihamye kere kubyibuze. Ariko abantu bakora muri aka gari bose. Buretse. Uburyo ba Gitifu baba banasa. Uriya muntu arakora none ntago bagira amasaha y'akazi bahera ku wa mbere bakageza ku wa mbere wundi kuko no ku cyumweru ajyayo nuko wa gatandatu biterwa n'igihari umugabo akubita umugore Gitifu ukaba ni wuriyo n'uzuko uri muri bwo agomba kwa intervene aho umuyobozi n'uso kugira ngo hajye yonde none ibaza umuntu utagira amasaha y'akazi nijoro akazi amasaha y'akazi barayagira bagira yahe bagira yahe niba saa 8 z'ijoro abari kumwe na polisi abari kumwe na ribu abari kumwe n'ingabo abo bantu rega ni abanyerondo abo bavuze haruguru bari muri korari imirasire bo bashinzwe kugenda iryo joro na sitati bagenga ntabwo ari yigenga Gitifu w'akagari abo bantu uri muvuga babambaye bote zituma ibirenge bidakonja uretse gato babambaye imyenda ifunze ifite n'amakote n'ingofero Gitifu mwamuhaye ibihe we ni imvura yaguye yambaye twa boda boda kwe tubaguye so biterwa na stati none se no stati yagiye tifata rimwe bose kuki bakora akazi kamwe kuki bakora akazi kamwe yaziguriye araziguri iki we ikamera nare musaye guhaye so wayiguriye aho kuki umushaka gufata ibintu byose mu mugende mu bigire gutya hari musi kureberera iyi kamera nayo iguhaye so wayiguriye n'ese cyo gushora zari nawe rero Gitifu nawe nawe mu bushobozi bwe nagenda gure bote zigura 2,300 nta gure bote aho kuki ibintu byose mushaka mu mugende mu bigire ngo azigura muri amafaranga kuretse Nasa zajya kugura buri mwaka. Bota azamara imyaka ingahe? Azajya azamara buri mwaka asa buri kwezi zajya kugura bota buri kwezi. Ariko kamubaza. Hari ibintu ugomba kumenya nawe, nuko azajya mugenda ngo bumwe. Skovu, skora ubugira ngo werekane ko byacitse byacitse. Baraho barabyina, baraho barabyina ati barishimye abahe moto bajyaga buri munsi cyiciri bari babisabye umukuru w'igihugu, ababwira ko bazaba none babaremeye baraho. Ariko none uratangiye. Kamubaza. Bagiye kuzajya. Reka nkwibarize ikibazo. Moto bazi bahaye cyangwa babahaye inguzanyo? Inguzanyo na moto biratandukanye. Oya subiza ikibazo cyanjye. Ziriya moto bazihawe nk'impano cyangwa nk'inguzanyo. Minisitiri badahabwa ni none se bagitifu nako bamye butubere bose bose inguzanyo ni bazishura. Abantu bose ni bazishura se bya leta. None kankubaze. Kindi kibazo cya kabiri. Ariko ibyo nabyemeye. Ko nabayobozi b'uturere bamishura. Uretse gato nkomeze. Uretse gato ya nkomeze. Meya iyo yabaye meya nazo baba ndi bose bandi bajya baha imodoka z'inguzanyo iyo bazi bahaye batumaho itangazamakuru mugakora na seremoni ko mwabahaye imodoka z'inguzanyo wowe subiza ikibazo cyanjye murazikora izo seremoni ntabwo bazikora umuntu rero iyo mwamufashe mukamugira utishoboye n'inguzanyo yifatiye murayiserebura kandi niwe uzayishyura
biriya bintu bira nabonye gavana w'Uburasirazuba na meya Gasana wa Gatsibo biriya bintu ni ukuvugira ijambo ku nzo gutaguze kirazira kandi mu Kinyarwanda ziriya ninguzanyo bahawe ba Gitifu butugari za moto barangije bakora seremoni baraza barica nuko baravuga bati tubateje imbere ni impano se inguzanyo y'umuntu igiye kumubuza gusinzira ubusabusa bw'amafaranga bamuhaga bagiye kujya bamukata none inguzanyo uzi ngo ni ikintu nina ari gusa ariko agiye bari periode babarabaye naba baretse tuzakubira periode inguzanyo y'umuntu uza kuyiserebrute ni wizayishyura izishyurwa na meya cyangwa na gavana nese so wabasenyira so wabasenya sabakoresha none none se twese tuyobewe ko none se meya we ntabwo afite uwo musinyiye kuki wa batamuzanye kuki ubushaka umuntu byose bibe nyine ndimo nashaka kukwereka uko inzego z'umuntu umva umunsi haba bahaye bongeje mwarimo ibihumbi 10 ku ijana bine haba press conference yo gusobanura ibihumbi bine bahaye umuntu sibyo kandi uwo minisitiri we ubwo bamwongezaga ejo bundi nta press conference yabaye ya minisitiri w'intebe ngo atubwire ati muze mbabwire umushahara wawe wa minisitiri hari umuntu turi buze kumva hano aravuze ngo ngiye namukurikira urumva yavuze ngo ntabwo abantu bose babanganya isharije bakora mu kazi nta nubwo n'imishahara yo yanganya bitewe n'ibyo umuntu akora kuki ushobora kugira ngo Nevariste mu Rwanda shyaka ni umukozi muri mu mpuzamiryango iharanira uburenganzira bwa muntu krato arasobanura ko atagereranya Gitifu w'akagari na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu nubwo bose bakora muri minisiteri imwe kubera ko badafite inshingano zimwe ariko amafaranga ahabwa Gitifu w'akagari si yakwiye guhabwa kubera nawe akazi afite icya kabiri warasanga umuntu akwiye guhembwa bashingiye kuri diploma afite ariko reka nkubwire abantu iki abantu benshi ntabiza muri iki gihe sibyo abantu benshi ntabiza ntushaka kubashyira mose bashyira kuri diploma nose wa premier nubwo urasanga afite kaminuza urumva Gitifu w'utugari none se ba Gitifu w'utugari ni kaminuza bayibahembere kuki umukozi mugenzi we Biza amashuri angana. Umuntu ukora muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu baramuhemba miliyoni sibyo ariko tugomba kazi ari wakora none urimo uravuga ngo Gitifu akora ubusa niyo mpamvu ntabwo mvuze ko akora ubusa ariko ibyo akora bitandukanye n'ibyo minisitiri gatabaza akora cyangwa n'ibyo minisitiri wundi ntabwo navuze ngo Gitifu w'akagari bamuhembe nka minisitiri kandi ikindi ariko nawe batekereze yishyura inzu agira umwana akeneye kurya arambara akeneye kugenda ari cyo n'igikore kwa ngo ni biye ngo ni nuza ngo amafaranga ngo babongera ngo afite aturuka uzi ko yongeye ngo imana bamuvuga ifite n'ibindi ikora hari umutekano hari ibikorwa remezo hari ubanye n'amahanga hari minisiteri zose kuzi ziba zifite bajeti rwose kuki ushaka kugira ngo bajeti yose ijye kwa Gitifu w'akagari ijye kwa mwarimu ijye ku motari ijye kuki wo SCOVIA uragira ngo ibyo bintu wabishobora ari weho ariko se kugira leta muyirenganya ngo nawe so wazo uvuga ngo perezida ngo alo eh ku kijyanye n'ubusumbane bw'imishahara cyangwa uko abantu bahembwa mu Rwanda uyu munsi ubibona ute honorable ntabwo ndi buvuge ku busumbane ahubwo ndavuga imishahara muri rusange ko idahuye n'igihe cy'isoko aho rigeze kubera ko ibiciro birazamuka cyane ku buryo abantu benshi bose usanga batakibasha kujya ku isoko yego natekereje ikiganiro cyanjye mpereye ku munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari harimo n'abahembwa amafaranga atagera ku 100,000 ariko twareba inshingano no kureberera abaturage no kwesa imihigo n'uburyo bakora amasaha navuga ngo batagira y'akazi kuko ikibaye cyose barintervena niyo byaba ari nijoro uyu muntu ubona umushahara ahabwa ungana utyo n'ibyo n'amasaha akora n'ibyo asabwa ku isoko ubitekereza ute wowe navugaga nyine biratandukanye cyane ntabwo bihura usanga abantu bakoresha imbaraga nyinshi cyane rwose kandi imishahara ari mitoya ku buryo njyewe mbona ko leta ibyemeye wenda hari nuko haba harimo n'ubushobozi bukeya n'icyo ariko hakwiye kubaho ikintu cyo kuzamuraho umushahara w'abantu bose benshi ndetse hari abo b'inshingano hari abarimu tuba tuvuga hari abaganga n'abantu benshi ubona ko imishahara yabo iracyari hasi ugereranyije n'ahantu ubuzima bugeze buhenda basanga rero bose abantu benshi cyane barakora ariko bagakora ubona ko badashaka gutera imbere
kubera nyine iyo mishahara mitoya. Iyo abantu bagiye kuvuga umwarimu, abanyamabanga nshingwabikorwa, abaganga, haza imbogamizi yo kwitwa ngo umubare wabo ni mwinshi. Noneho ngo niyo bavuze ngo umuntu baramuha baramwongeza igihumbi bigatwara za miliyari. Ubu bwinshi bw'aba bantu bugatuma batashobora kubona amahirwe yo kubona umushahara uhitse. Ubivugaho iki? Icyambere ntabwo twavuga ngo abarimu ntabwo bakongezwa kubera ko ari benshi, kubera ko uko ari benshi ni nako batanga umusaruro mwinshi. Kereka ujye uvuga uti wenda abarimu ni benshi ariko nta musaruro batanga, ariko batanga umusaruro nawo mwinshi uko ari benshi ni nako batanga umusaruro mwinshi. Icyo ni icyambere. Ikindi cya kabiri cyashoboka, kuko nka buriya babongeza 10% buri mwaka kuri buri budget, ariko usanga ari make, ni 400 nka 400 ngaho ureba bongerera nko ku muntu ya 45 kuri. Njyewe rero nkabona hari igitekerezo abarimu baherutse kuduha, batubwira bati ubundi ubwo ko Leta izi ko dutanga umusanzu ukomeye cyane ku gihugu, bakiga umwe uriya musoro ku mushahara bakawudusonera, ku buryo babongeje byibura 10% bikaza kuri umushahara brit kuri iyo kumbumbe nyine, byibura yaba yiyongera aha akantu gapfa kugaragara. Ariko iyo bagiye kuyasoresha bayafata rwose bakayamaraho pe. Abanyamabanga nshingwabikorwa uyu munsi bari mu baturage barahura n'abaturage mu Rwanda, hari haravugwa ruswa kimwe no mu bindi bihugu, utekereza ko ubuke bw'uyu mushahara butanagabanya ubunyangamugayo bw'abanyamabanga nshingwabikorwa butugari by'umwihariko, ku buryo ashobora kuvuga ati se zanjya ku kazi nta nkweto mfite, ndajya ku kazi nasize umwana wanjye bamwirukanye ku ishuri kandi hari mu maruswa cyane rwose? Birashoboka cyane kubera ko urumva bafite ibibazo by'ubuzima, kuba rero yabona umuha ruswa kandi akayakira nubwo ari icyaha babizi neza ko akoze icyaha, ariko yakira usanga nabyo nyine biri mu byamutereye. Mu buvugizi mukora muri mu nteko nshingamategeko, muri ishyaka tuvuga ngo ritavuga rumwe n'ubutegetsi, ubutegetsi nibwo bugeniye imishahara no korohereza aba bakozi mu buryo bworoshye, ni iki usanga Leta ikwiye gukora? Ni ubuhe buvugizi mu bakorera? Abarimu ubwo nari mbuvuze ubw'abanyamabanga nshingwabikorwa nabo njye mbona bakwiye byibura kubahembera, kuko abenshi baba ari abalisansiye. Abalisansiye rero burya bahereye ku 300,000 nk'abandi bakozi b'uturere, burya benshi bahera ku 300,000. Njye mbona nta kintu byabitwaye, kandi nta nubwo byavuga ngo ku ngengo y'imari hari ikintu bihungabana. Hari ibintu uko bagabanya bakongera aho ngaho bakabongera. Ubwo byaba ari nk'ibihe bagabanya honorabo, kuko ibintu byose wumva ngo baba babiteguye bifite bigabanyutse haba guhungabana. Oya, habaho priorite iruta izindi, habaho ibintu bagenda ushobora gufata muri bije, yego ayo wateguye muri bije ntahungabana, ariko hari ibintu ureba, hari nk'abadamu bahabwa amafaranga ngo baratwite biriya. Ndimo ndakumva uri kure, wari uvuze ngo abadamu? Hari abadamu bahembwa amafaranga batwite n'ababyaye, ni iki bahembwa 2,500 buri kwezi? Babahemba kuko batwite? Ngo bo mu cyiciro niba ari icya mbere n'icya kangahe. Gutwita uri mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri baguha amafaranga? Baguha amafaranga 2,500 ku kwezi. Ewe, ndajya mu cya mbere da, ni ubwa mbere numvishe abantu bahemba umugore batateye inda. Bimaze igihe. Bimaze igihe. Bimaze igihe, ntabwo babizi. Ewe rero njye ku bwanjye mba ndeba, ufashe ayo mafaranga ukajya kuyahemba abakora akazi. Abo baba babyaye n'abatwite bakajya gukorera abana babo kugira ngo babatunge. Kuko na kera kose iyo umuntu atwise cyangwa se abyaye aba abizi ko ari inshingano ye yo kurera umwana. Icyo gihe rero urumva nk'iyo priorite bayambuye aho ngaho bakayishyira ku banyamabanga nshingwabikorwa b'utugari, ubona ko hari icyo byakongera. N'ahandi hari ibintu ureba ukabona ntabwo ari priorite cyane ukurikije uko ubuzima bw'abaturage bumeze. Yego, urakoze honorable. Reka tugushimire kandi twizere ko ubuvugizi mukomeje kubukora. Abantu bakwibaza ngo iyo murebye mubona ubu buvugizi mukora hari umusaruro buzatanga, wenda barimo n'aba bandi twavuze, ubwo n'abaganga barimo bakora amasaha menshi bagahembwa make,
hari ibyiringiro ko iki cyifuzo cyangwa ubuvugizi buzageraho ukashyirwa mu bikorwa mu myaka mutekereza nk'ingahe cyane rwose kuko uko abantu bagenda basobanura uburiya hari icyo bigenda bitanga kuko nari ra 10% ubushize naga barimo bari bahaga ariko wabonye ko bagiye barishyiraho ubu muri iyi myaka ishize nk'ingahe kugenda ibitekerezaho naga ibi bitekerezo by'abantu bajya babishyira urakoze cyane reka tugushimire honorable arakoze cyane uyu ni honorable Mukabunani Christine umudepite mu nteko nshinga amategeko umutwe w'abadepite akaba umuyobozi w'ishyaka PS Imbere kuri hari ikintu avuze gikomeye bya bindi wewe wahoze uvuga ngo ntabwo amafaranga ari make we noneho icyo mukundi yagenye n'igiciro arimo aravuga ati nibura bagahera ku 300,000 ku munyamabanga nshingwabikorwa w'akagari kuko nawe ni lisansiye nk'uko n'abakora muri minisiteri hano baravuga ngo Gitifu mu ntara ahembwa hagati 250,000 uwo muri Kigali agahembwa 300,000 ku kwezi singiye ari inkuru none ntabwo bashe none se turi dukabye se ntabwo ari inkuru none se kankubaza uya none se wabataga n'abara atari amakuru uretse gato abo mu mujyi wa Kigali bahembwa hagati 300,000 we bahembwa ngahe ku hagati yanga ntabwo bavuze nta hagati ntara bavuze 75% kugeza ku 100 urabona ni kimwe cya kane cyangwa muri kimwe uretse gato kimwe cya kane cy'abari muri Kigali kugira ngo umenye ko aba bantu bikunda niba ibyo uvuze ari ukuri abanyamabanga nshingwabikorwa bo mu mujyi sibyo baracuruza ngo tuvuge ngo binjiriza menshi cyangwa bayobora abaturage ku buryo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ko muri Rutsiro we ntabwo ari Gitifu ku buryo umuha 75,000 noneho wajye niba nari mu mujyi wa Kigali bagira tapandigo yanakozaho akagenda we yirirwa birinduka mu misozi none se wavuze umujyi wumvikira ibintu byose ugomba kubitandukanya ibintu byose bigomba kubitandukanya ubwo busumbane rero bushingiye ku karere ntabwo ari byo aba bantu bose ni abakozi ba leta kandi bakora abaturanyi honorable wemeye ko akubwira ati bahabwa umushahara utabemerera kujya ku isoko niba urabyemeye byo ibyo byo ntibisanzwe n'abantu bose ntabwo imishahara yose yatuma bajya ku isoko kimwe we ntabwo yavuze ngo ku isoko kimwe yavuze ku isoko nyine ku isoko nyine umuntu bahari uretse reka tubare 75,000 bahaye Gitifu w'akagari kamwe ko muri Rutsiro 75,000 aratayiwe mu rugo nta kodesha we muri Kigali akode baramwubakiye se hari gahunda ya leta kuko gahunda ya leta yubakira abatishoboye none kuki uvuga ngo yari yubakiye nyine ariko se gahunda ya leta yo kubakira abatishoboye nawe uremeza ko bagitifa amafaranga babaha bashyira mu kigo ndavuze hari gahunda ya leta yo kubakira abatishoboye kandi bagitifa abishoboye hari n'inzego za leta zihembwa ntabwo nawe mvuze ngo bakire abatishoboye zihembwa amafaranga 75,000 kuki bakajyamo uziyo badepoza ntabwo urabona inkuru zo barekarama ngo batwe ibyo bagize gute abagiye basatazwa ari 75,000 ahembwa uzi igituma abantu bajya habi kandi bazi ko aheza hahari ntabwo ari habi nuko nta heza hahari nuko nta heza y'igisi yesu se wundi araheza hahari haraheza hahari se hehe haraheza hahari ngo tuvuge ngo yakagiye ariko mwibaze umuntu wagiye ku ishuri lisansiye sha umukarani umunyonzi utwara igare Nyabugogo akamurusha umushahara ku kwezi kuko iyo buri munsi yizigama amagana abantu bose bazanganya umushahara ibyo narabikubwiye ntabwo navuze ngo bingane na honorable uri no kuvuga ntabwo ayahembwa ariyo bahemba wenda Gitifu w'ishyaka rye ntibanganye ariko nibura ariko SCOVIA nibura uvuga kuri uvuga ngo abantu bose abahemba kandi noneho uzi ikintu uzi honorable we n'ukuntu azi n'ahantu amafaranga ari amafaranga baha abagore batwite ngo babyaye ubundi bahemba umugore batateye inda bate nagaga nibaza impamvu abantu bo mu cyiciro cya mbere n'aba bantu bose bahora bahetse abari batwite ubwo yanangaje ko ari ubwa mbere byumvise njye nari nzi ngo amafaranga bayaha abana b'abana b'abakobwa reka bari batewe inda imburagihe oya n'abadamu babyaye barabahemba uzi ko abantu bo mu cyiciro cya mbere bagiye kubyara none se ubona mu giturage kenshi asi gukora izo nizo niyo mibare nyine 70 n'ijana hakazazamo shisha kibondo ziriya ndayekana zose ziba zishingiye ure ukoze ubushakashatsi wasanga zishingiye kuri aya mafaranga uzi ko leta ariyo yishyura abantu ngo babyare none urumva Mukabunani waranakubwira ahantu hari amafaranga uko biri kose abo bagore uko biri kose abo bagore baruta ba Gitifu ubutugari baruta ba Gitifu ubutugari mu gihugu babanejeje babyara ariko ntabwo abantu bose ariko babyara
umugisha cyambere se ntabwo reka kubyara bazaguhembera kubyara akubira biri ngo nase gutwita amezi 9 wajye gutwita ko bajya abatwita na ubu bari none agize imana arakimo bamuhanagishisha kibondo bamushyira ku rutonde rw'abantu bazafashwa na proje zaziyo bamuha girinka kugira ngo abana babone amata ariko ufite nabangaye urimo urumva ibintu bikomoka ko wabyaye gusa zifitwe nabangaye koko kubyara n'umugisha uziko ari mu rwagasabo koko yawe agaza kubyara ari umugisha kubyara n'umugisha n'umugisha nyine ariko nanone tekereza ibaza 75% hagati n'ijana iyo bavuze ngo hagati ariko uyereshejeje muri Kigali sibyo akantu ko muri Kigali kosti ni kosti uziko muri Kigali nishashe cyana icana imbabura abayishura abayikora ariko sha niba ni Kigali Kigali babahembera diplome 300,000 nibura none wenda yarya ruswa akageza nka 500 ntabwo ruswa ntabwo mukaza bitinda ikintu bya ruswa ikimbaje mu badi difo mu kabo mu cyaro na ruswa niba bonu uyu muha nse ya muha ruswa yiki ariko wagiye ureka abaje tufa mu tugari bo mu cyaro nonese baruha ruswa yiki ibirayi bejeje se cyangwa imyumbati bakuye yajya kicara mu kabara kamwe atari bwishyuye ndi suruzwa uravuze ngo Gitifu akagarakwiye kubakorera inyota koko akwiye kuba ajya ku kazi inyota yamwica bakamwica akwiye gukorera icyo kunywa agakore mu mafaranga ye nayo amubwire baga nayo mbwa ntuzi ko navuze ariko uretse izo muwe zawe oya tuve ku by'impuhwe ntabwo ari impuhwe ndimo ndavuga ibintu bihari baga ntubona ibintu byo nahoze mbabwira ko abantu bagiye n'umushahara mwarimu bazumva ijuru mu makuru nyasoma wowe uzi ko na Petero mutazabonana Petero kandi ngo numuzamu muzabukingura nta nubwo uzagera ku irembo hazize se ko ntemeranywa nawe kubera ko bagitifu nta amafaranga bahembwa ari makeya shape ariko sikovi ubu mwagitifu mba yahembwa ngaha nibura 300,000 bagashyiraho akadomo by'amanyarwanda noneho uzi ikindi gitangaje muri izi nzego z'ibanze muri iyi myaka ya covid ibi byo bagira ngo izamuka ry'umushahara mu myaka runaka byageze ku bayobozi b'inzego z'ibanze aba bato ubwo niba Gitifu y'imirenge n'utugari ntibabazamura n'aba bakozi bandi bakora muri ibyo biro byabo erega bazamura nakurikije n'uzo yabonetse ntibabazamura baravuga ngo mu gihe cya covid ntabwo bazazamura imishahara kuko abantu basaga nkaho badakora mu by'ukuri abantu b'inzego z'ibanze guhera kuri Gitifu w'akagari kugera kuri meya ntabwo bari bakira abakozi bari abanyerondo bari isi yose mu gihe cya covid baranavuye babaye abaganga biriwe bavuga bati wengwe ino bagiye kugusuzuma biriwe ku masite yo kuvura baravuje barahinze ahubwo iyi myaka ibiri nibwo abayobozi b'inzego z'ibanze kuva kuri Gitifu w'akagari ubu murabyumva kugera kuri meya nibwo bari bakwiye inyongezo y'umushahara pe urandeba iki nakureba se nase urageye ko reka nkubwire akantu kose kabaye urageye ugasaje gahita gafatirwa hehe oya nibabongeze nkuko bisanzwe ngo nokwera covid urumva ejo ni hazi kiri naco iki nibabongeze nkuko bisanzwe bikwitwaza covid ngo bavuge ngo ntibakoze bari abantu ntabwo bakoze barahinze iyo bavuze gukora ubu byo rutekereza iyo bavuga gukora bavuga ibyo uko amasezerano y'akazi avuga Hariho byageze akavuga ati turi muri guma mu rugo ninde Gitifu w'akagari cyangwa w'umurenge cyangwa meya cyangwa abakozi b'ibyo biro bigeze baguma mu rugo twebwe tugendera ku byo leta iba yavuze mbese niba leta yavuze ngo ni guma mu rugo mbese ni nyabaye mbese ba Gitifu bari mu rugo ko bari hanze ngo barebe ko mwagumye mu rugo abantu benshi bari bazi kabera niwe kabera yashaka kuri televiziyo ariko Gitifu yabaga ari mu kagari Gitifu w'umurenge yabaga ari mu murenge mu murenge hari irombe ry'umugayi ryagenda ryonyine ryagenda ryonyine ridashoreranye na Gitifu batwara sibo ba mudugudu bagenda bonyine Gitifu adahari ubwo hagize umuturage uvuga ati abanyerondo bankubise Gitifu ko ariwe mujya guha mikoro yasobanura atatara igihugu tuba dukorera igihugu tuba dukorera ntabwo imbaraga z'abanyarwanda ntabwo turi dukorera igosoravia urumva ntabwo ari Singapore tuba dukorera n'u Rwanda tuba dukorera uburyo badakwiye guhembwa nase ntibahembwa ariko akusikovu nase wagira ngo ari amafaranga leta itanga uragira ngo bahembe gute kubera ko nteye n'umujinya uriya mushahara bazawuguhembe bazawuguhembe uriya 300 bazayamba wowe 75% ari 75% kugera ku ijana ariko abarimo n'ibindi harimo ari bajaje bajaje ya hehe yaje gatsibo bakaza kuvuga oya zari mu gihugu hose ntabwo ari gatsibo nyine ni mu gihugu hose ariko abayobozi ntibaregabanye seremoni zo kuza kuvugira ku nzoga bataguze ziriya n'inguzanyo bahaye abantu bazishyura ubwo rero nizere ko baza no gukora seremoni y'abagitifu b'imirenge babaha imodoka zabo nabo babazane ariko se ko imana umva byose ushaka kubigira intambara oya nta ntambara iri none se nyine sinkajye mvuga akantu kose kabaye ngo bigende gutya akantu kose ariko zi reka nkwereke
kanangurije se ngatangura yero Gitifu ngo muramusaba ngoze kuri televiziyo ngo avuka umwishimiye guhabwa moto nimwe mwamugiriye se ikintu hari umuntu munshingano se kandi aringuzanya zishyura uramuzana gutanga ubuhamya habaye iki ubonyiri yaba ari impano bakavuga ati buri Gitifu akagari tumukubise moto ntanguza nyirimo ubwo moto ibaye bakamuha ibyangombwa ayo mafaranga azinure uzamafaranga none ko bajya guserebura inguzanyo za Rwanda nane nirwa kwishyura ko banki zayijyana ya kandi yaraciye kuri televiziyo yishimira muntu ariko ntabwo ari itegeko ntabwo abashize mu mugozi ngo babazane yumva yuko nayo yumva agomba kuyiserebura ko umuntu nese uri yategeshagaye kuri umuntu yategeshagaye ni nawe mpamvu none meya agasana yagiye guserebura moto y'abandi ayishakaho iki ko atari we wayiguze niba bari bamutumiye umuyobozi ariko wende bagize ifuno bakoresha ceremony batumira abayobozi babo n'ibyo byo ni ikibazo ibintu buvuguzi ko nabaturage bo kunkomba bavandimwe batuye kure yaho Repubulika yubatse utababeshye mu Rwanda ariko ni mu Rwanda binavuzaho Repubulika yubatse aho ibiro bibarizwa urumva bari mu nkengero z'igihugu ntabwo rero kuba bakoresheje senuza ceremony urumva barabyishimiye none reka nkubwire Scovia buri uze amafaranga bategeshaga bajya mu kazi ejo nisuko twakoraga ya nkuru yawa mu Gitifu yaba Gitifu bambuye kwa moto bategaga uzeza kuza kubizaba uzi ikintu cyiza ngiye gukunda babyarageze uzi ikintu gihari ba Gitifu ntabwo moto zizabure sanse nisabwe ko muri kare muzajya bakora bamatari babaye muri weekend batwara abagenzi byaba ari amahire mu minsi y'akazi buri muntu wese uzayivuga Gitifu ati ngwino urebe iwanjye ibyabaye azajya abanza mwoherereze sanse ace kuri stasi ibi bintu mubitegereze bizaba kuba ko bizaba mu gihe mwahaye umuntu moto nimumuhe sarare yo kubasha kugura essence nanjye ariko abo ngiye kure abayinga cyangwa birimo kubaza gasana wasanze yese naramwumvishe mu ijwi ryejo yavuze ko essence na irimo yavuze ko ngo mu mafaranga bazajya bagenera kagari 50,000 ngo yo gukora niba ngo ari ibikorwa bitandukanye ngo harimo na essence niba muho umushahara bijya kuyaha kagari none se meya we aya y'imodoka yo kunywa essence bayaha karere cyangwa bayahameye kuki Gitifu we batayamo ha Gitifu kuri konti hasi ibyo warose ibyo meya akora ibyo Gitifu akora akora wese asubira hasi akoze batawe sa kwishingana zemo ntabwo twavuze inshingano navuze ibyo wabagenera kuki bidacinzirira nuko ni byo adakwa bito bitagize ibyo byo bidahuje ubwo busumbane ngewe ndagiye reka gusimbura none nta bizajya kuri bisi oya buri muntu uzicyo ntanga ndimo ndanga Gitifu w'ikigari ku ntasumba Gitifu wa Karongi wa kagari kandi bose bakorera aryo abapasteri bose saba pasteri bamwe nabahe bari boya bari abona bimitswe bari barase ko bahemwa bitewe n'uwatuye nabo rero bazajya bahemwa bakurikije bije zuto zimeze utugari n'uturere ntabwo bose binjiza kimwe mu gihugu agahinda karakanyako ngugira utyo watora gatotsu karota wimanika bavandimwe bene data ba Gitifu tuzahora tubasabe uko byagenda kose Imana y'u Rwanda izagoboka ariko nabo bumva ko hari mu kazi bagiye mu basabye reka siko bitwe tubwizanye kure niba warasabye akazi ugasaba akazi runaka uza amafaranga arimo mu bantu uza amafaranga arimo Yohana ukakajyamo mu bantu Yohana yavuze muri Bibiliya muri cyagira atarije wari ko oya wowe ntawe wowe uri umunyerondo yagize ati nuko arebye abasirikare bamugezeho bati twe tuzagenze dute mwigisha muzanyurwa n'ibihembo byanyu bike kandi ntimuzagira uwo murenganya nta Gitifu w'akagari wari urimo na mwarimu barebo batangiye inzira yo kwemera iyo nzira barayiyoboka ubundi muntu wabakasiriye ni Pawulo umunsi ababwira ko bazahembwa amafaranga make we niwe wabakasiriye ubundi arabaheza aragenda ariko abandi ba mwarimu na ba Gitifu nta muntu wabakasiriye none gusa ikintu nakunze ngo umwaka ntujye ufata umuntu ufite ibintu biturika ariko Scovia bavuze ngo batanze itangazo yo kujya gukora ikizamini umuntu akagenda agatwara CV akagira gutya niza hanakoze ibintu agize gutya akagenda aza amafaranga ahembwa ko kujya hari uza amafaranga ahembwa uzi icyabaye kuri aba ba Gitifu se na ba mwarimu n'abaganga bahembwa amafaranga make batari ba dokiteri wenda nabo usibye ko ukurikije amashuri yabo usanga ari make reka mbaho umugana ariwo nsorejeho impyisi ngo yikojeje mu rugo ije gutwara umutavu abajeni bashobora kuza kureba umutavu icyari cyo ni inyana ntoya yavutse bahageze ihageze impyisi babarayikanze bayikanze ibifasha icyari hafi aho cyari nk'ikijerekani irakimanuka nigeze mu kabane ngo ishyire hasi ijye kurya yo isanga ni ikijerekani cyangwa ikidomora iravuga iti kagenda ubusa niyo mbi nibura amanukanye n'iki kipfu na muheto cy'ikijerekani ntacyo na ba Gitifu rero kagenda ubusa niyo mbi batahana 75 nubwo ntakibamariye nk'icyo kijerekani
aracyo amareka abaje reka dushimira badukurikije jarageje rute 10 iragorasha ntabwo bize uwo mugari no usokoresha umugari abadukurikiye ndimo ndashaka ngo baze kuduha ibitekerezo kandi bambabare babwiza ukuri bagabo kugeza tumwumvishe ariko naba kubwiza ukuri ko kumbwira ngo babongere ngo babongere babongere ariko uziko bari soye ko gushize wigeze kuvuga ahantu wavugiye uvuga ngo bino bintu byo kuzajya batuza abantu mu bice runaka ngo babitirire ngo bizateza ibibazo gucyo ngo ko muri kicyo cyose cyazakizamurwa kizamurirwa ubwo mu ryazagira gute abarimo abantu za baba ndimo ndavuga abantu badahemba kandi bakora ose bwo dahemba gute Gitifu wa kagari mwarimo guhemba ni iki ikintu cyose wumvikanye n'umuntu masezerano ugifatwa nk'ibi ntabwo ayo masezerano ari ubukoroni kuburyo atavaho waramutse varise waramutse neza twagira ngo tukubaze uyu munsi mu Rwanda nk'umuryango nka societe civile mu byo mukorera ubuvugizi ariko ndatekereza ko n'abakozi ba leta mutabasiga uyu munsi yo murebye ubusumbane cyangwa ishusho ihari hagati y'umukozi n'undi umushahara n'urugero kaduvuge minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ubona ubusumbane bw'imishahara buhari bushobora gutuma abantu batanga umusaruro mu buryo bungana bo ntago navuga ngo abantu batanga umusaruro mu buryo bungana kuko ikibazo gihari ubusumbane burimo ni burebure cyane ubusumbane bwo ni ngombwa kuko abantu nta nubwo bahuje responsabilite ariko nani ikinyuranyo ni kirekire cyane niba uvuga ngo umuntu umwe arafata miliyoni eshatu undi agafata ibihumbi mirongo itatu urumva ko ari ikinyuranyo giteye ubwoba rero ikibazo cy'ubusumbane si ikibazo ikibazo ni ikinyuranyo kiba kiri hagati y'ubwo busumbane Umvikana yuko noneho niba abantu babona harimo ikinyuranyo kinini cyane n'abo bakorana cyangwa n'abo wenda bari muri ntuza imwe uretse wenda no kujyanye na minisita n'umuyobozi w'akagari hariho naho usanga nk'umudiregiteri wenda ufite lisansi ukora muri minisiteri n'urugero ugafata undi umuntu ufite lisansi wenda wigisha muri segonderi ugasanga umwe ahabwa ibihumbi ijana na mirongo inani undi ahabwa nka miliyoni icyo kinyuranyo cy'abantu bari muri kategori imwe cy'abantu bari ku rwego rumwe rw'amashuri badafite wenda imyanya iri politiki ya high level nacyo ni ikibazo gikomeye cyane abanyamabanga nshingwabikorwa b'utugari uyu munsi bahembwa amafaranga atageze ku bihumbi ijana ariko aba bantu babana n'abaturage usanga bari mu cyiciro cy'abavuga ngo ruswa usanga babazwa ibindi bintu bitandukanye ubona ubukene cyangwa se umushahara muto udashobora gutuma umuntu adasohoza inshingano ze cyangwa kuba inyangamugayo bigashobora bake byo birumvikana kuko aho kugira ngo akore n'akazi ke abari gutekereza kuri wa mushahara wiwe utazanamutunga kwa kwezi kose amaze ukwezi akora ariko ibyo avanye muri bishobora no kumutunga ni uko kwezi kose rero aho kugira ngo akore akazi umutima uri ahandi nubwo wabona ariho ugakora mu buryo bwa fizike ariko mu buryo burimo ntabwo ari kugakora ubwo rero ibyo ngibyo ni nabyo nyine bigusha mu byaha bya ruswa niba abona ukwezi gushira nta mafaranga yo kwishyura inzu afite kandi yitwa ngo ni umuntu ufite akazi wenda rimwe na rimwe abantu bumva ko kaniyubashye aho kugira ngo azabone amafaranga yo kwishyura inzu yakwakira iyo ruswa usanga rero mu by'ukuri aba hakwiye kuba iki kuko ikibazo cy'umushahara uretse n'abakozi ba leta ikibazo cy'umushahara ngira ngo mu Rwanda gifite ishusho idasanzwe ngira ngo icyo navuga ni uko bagomba gukora revision ya minimum wage ngira ngo icyo nakwita umushahara fatizo ni uko babyihutisha bikarangira vuba ngira ngo umushahara fatizo ntabwo ari wemezwa uvuguruye umushahara ukajya hari ukajya ubishingiye ku rwego rw'amashuri umuntu afite kurenza urwego rw'icyo akora ibyo rero biramutse bigenda gutyo wazasanga hari abantu benshi bazamuye n'umushahara bitewe n'urwego rw'amashuri bariho hadakonsiderinze cyane urwego rw'icyo akora bakagera ku rwego rw'icyo akora bakongera wenda zaramusamo bitewe na responsibility umuntu aba afite ariko umushahara w'ibanze ukaba ari rusange kuri bose kumva ari cyo cyakemura ibyo bibazo ubu buvugizi mu bukora mute hari ibiganiro imiryango itari ya leta by'umwihariko nka crado muganira n'inzego zitandukanye hari ubuvugizi mukorera cyane nge naje mvuga ngo umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari iyo urebye inshingano afite kandi zimusaba gukora amasaha navuga ngo harimo n'ay'ikirenga ariko ugasanga adashobora guhembwa umushahara umutunga ubuvugizi ngira ngo twakoze ni uko itegeko ry'umushahara w'ibanze rivugururwa umushahara fatizo rivugururwa ngira ngo tumaze igihe tubisaba kandi byaratangiye nubwo bitaragera ku musozo ariko tugasaba ko n'ubundi uvugururwa hashingiwe nyine ku gutekereza urwego rw'amashuri umuntu aba yarize kurenza gutekereza icyo akora cyane ubwo rero n'abanyamabanga b'utugari
bazazamutse kuko n'abafite urwego rw'amashuri bariho kamemu hari ikintu cyakwiyongeye ku mushahara babona ugiranyije n'iyo bagenzi babo babona. Iyo mubirebye mubona hari ibyiringiro ko irifatizo mushahara rizaza kandi risubiza wenda ibyifuzo by'abantu, kuko iyo ugiye kumva umva bavuga ngo abarimu ntabwo babasha kongezwa ni benshi, abayobozi b'utugari nabo ngo ni benshi, ubwinshi bw'abakozi bw'imirimo bakora ugasanga bubaka amahirwe yo kuba bashobora kubona inyongera ku mushahara. Kwabati bameya kubongeza biroroshye ni 30 ariko bamwarimu ni ibihumbi, bagitifu utugari ni ibihumbi. Ibyiringiro birahari kuko itegeko rigeze kurivugururwa rigiye nk'umushahara fatizo. Ubwo rero ni bya byose nimara kuvugururwa tuzareba ibirimo, ariko twizeye neza yuko ibyo twatanze n'ibitekerezo bizahabwa agaciro kandi buri wese agahabwa umushahara mu by'ukuri akwiye, aho kugira ngo ahabwe umushahara utagira icyo umufasha. Ubwinshi bw'abantu kuba byabakururira guhabwa umushahara muto ubivugaho iki? Ubwishi bw'abantu numva biramutse byateguwe neza ku n'ubundi byose biva mu ngengo y'imari ya leta, kandi ingengo y'imari ya leta yamaze kwiplanifingira bashaka aho iva, ngira ngo ubwishi ntabwo bwakabaye gutera ikibazo, wenda bashobora kutongera n'amafaranga menshi cyane ariko nibura bagahabwa agaciro b'abantu benshi, kuko ni nabwo batanga umusaruro. Noneho kugira abantu benshi bahembwa nabi ntibatange n'umusaruro ni igihombo kuri ku gihugu, nta nyungu bidufasha. Yego, urakoze cyane, reka tugushimire Evariste. Namwe murakoze cyane. Murakoze. Ikintu tucyumve nayo mpamvu turimo, niyo mpamvu umudepite yavugaga, niyo mpamvu Evariste nk'uko abantu bamwumvise mu kiganiro cyacu nawe arimo avuga, urumva agasobanura igikwiye gukorwa kandi aragihurizaho na honorable Mukabunani. Wende ubwo buvugizi bukorwa rero wibufata ngo uvuge ngo aba bantu bose ntacyo barimo kuvuga. Oya, kuvuga baravuga ariko ntacyo bihindura. Kigomba gihinduke. Icyo nzi cyo wagiye muri uyu mwe w'itangazamakuru ayo 30 vuga yo kubwa kayibanda ryo n'ubagihembwa. Kuko muzakomeza uvuge rero. Kuki bashobora kuguma ku mushahara wo kubwa kayibanda kandi badahembwa na kayibanda. Mwirirwe. Reka tubashimire mu mwanya natwe muri ikiganiro, kandi ndashimira abakomeje kudukurikira ibitekerezo byanyu byiza. Sindi bubure kongera gusobanura ko muri ikiganiro tujye dutanga ibitekerezo byubaka kandi byubahana. Urakoze, mugire ibihe byiza.